waruzi ko bishoboka ko waboneza urubyaro ishuri imwe mu myaka icumi. Bumwe mu buryo bwagufasha kugera kuri ibi ni agapira ko mumura. Ubusanzwe habaho amoko menshi y'udupira two mumura, ariko azwi cyane n'abiri: agapira ko mumura gafite umuringa ndetse n'agapira ko mumura kadafite umuringa. Muri iyi video turitsa cyane ku gapira ko mumura gafite umuringa. Aka gapira rero niko gapira ko mumura kazwi cyane. Agapira ko mumura gafite umuringa kazwi mu magambo y'impine nka IUD, intrauterine device, ku bakoresha ururimi rw'icyongereza, cyangwa se DIU, device intrauterine, ku bakoresha igifaransa. Aka gapira ko mumura gafite umuringa ni agakoresho gato gakoze nk'inyuguti ya T, ubundi kakaba gatwikiriwe n'umuringa. Aka gapira gashyirwa mu mura w'umugore bikozwe n'umuganga wabyigiye kandi ubisobanukiwe neza. Ni bumwe mu buryo bwo kuboneza urubyaro bwizewe cyane kandi bumara igihe. Kimwe mu bigize aka gakoresho ni udutsinga tw'umuringa. Iyo kari mu mura rero, aka gakoresho karekura ama ions y'umuringa agenda agaca intege intangangabo, bityo ntizibashe kugenda ngo zihure n'intangangore. Ni ngombwa kandi kumenya ko agapira gafite umuringa kadahagarika udusabo tw'intangangore kurekura intanga nk'ibisanzwe. Rimwe na rimwe intangangabo zishobora gucika maze zigahura n'intangangore. Iyo ibi bibaye ariko, aka gakoresho kabuza igi kwarika kumura, bityo n'ubundi umuntu ntatwite. Aka gapira iyo gashyizwe mu mura gashobora kumaramo imyaka igera kuri 5 cyangwa 10 bitewe n'ubwoko bwako wakoresheje. Iyo kandi umugore cyangwa umukobwa ashaka kugakuramo kavamo nta kibazo, kandi ukavanyemo ashobora gusama vuba cyane. Yowe na muganga wawe mumaze kubiganiraho maze mukemeranya ko ari bwo buryo bwo kuboneza urubyaro bukubereye kandi wifuza, nta bintu byinshi biba bisigaye ngo ukoreshe aka gapira. Aka gapira kinjirizwa mu gitsina cy'umugore, kakarenga inkondo y'umura maze kakajya mu mura nyirizina. Ibi bikorwa muganga yambaye byabugenewe kandi akoresha ibikoresho bisukuye cyane. Iyo bibaye ngombwa, muganga ashobora no gukoresha ekogarafi maze akareba ko kagezemo neza. Agapira ko mu mura gafite kopa ni uburyo bwo kuboneza urubyaro bwiza cyane, ariko si ubwa buri wese. Niyo mpamvu ari ngombwa kuganira na muganga mbere yo kugakoresha. Kamara igihe kinini kandi wagakuramo igihe cyose ushakiye. Karizewe ku kigero kirenze 99%. Aka gapira gashobora gukoreshwa n'umubyeyi yonse. Agapira ko mu mura gafite umuringa ni bumwe mu buryo bwo kuboneza urubyaro rw'ubutabazi. Nta kintu gahindura ku mibonano mpuzabitsina. Gakenera umuganga wabyize kugira ngo akagushyiriremo. Gashobora gutera imihango idasanzwe no kuribwa mu nda. Agapira ko mu mura gashobora kuba kabi cyane ku bagore basanzwe bafite ibibazo by'ubuzima butameze neza. Abagore bagomba kubanza kubiganiraho na muganga ku kigo nderabuzima mbere y'uko binjizwamo agapira mu mura. Ushobora kugira infection bagashyiramo cyangwa se bagakuramo. Bikarinda SIDA n'izindi ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Agapira SIDA n'izindi ndwara mibonano mpuzabitsina bwo kuboneza urubyaro. Aka gapira kandi gashobora gukoreshwa mu buryo bw'ubutabazi umuntu yirinda gusama. Ni ukuvuga igihe wakoze imibonano mpuzabitsina idakingiye ukaba udashaka gusama.